Sina pressure baby, ndabizi ko nkunda for real. Abandi wrong for them, uri marayika wacitse ijuru. Sinjya nigora, buri kimwe urafite. Kwako sina pressure pressure, mimi sina pressure, yeah. Sina pressure pressure, kwako sina pressure. Oya ntusaba gari, oya ntusaba Gucci, oya ntusaba sente, oya ntusaba makeup, baby. Iyaba inzozi nziza umuntu yazihoragamo, yeah. Bikaba byiza mu gitondo ukazikabya. Nasanze wowe utazambabaza, nukuri nanjye sinzabi. Ntabwo yagiye mu bukwe. Ntabwo nagiye mu bukwe. Hanyuma ko mbabona hano, ko muri hano? Muri njye. Hanyuma aha ngaha ni rya tsinda mwambwiye muzamo hano, ni n'aha ngaha murikorera? Ni aha murikorera? Harya ngo baryita gute? Uyu ni mama wawe? Mba gasore, witwa ngo iki wowe? Njye nitwa Wowe witwa ngo iki? Njyewe banyita Sabrina. Hanyuma wowe amazina muhora mumbwira ko numva anyuranye n'ay'abasore bari kumwe. Hanyuma rero ni matsinda ki muba muri kumwe ubu kandi amaboko? Nta soni koko? Kwako sina pressure, oya ntusaba gari, oya ntusaba Gucci, Dore n'uyu ibyo areshya. oya ntusaba sente. Umva, ubu guhera iyi saha mbafatiye ibyemezo, ntabwo muzongera kugaruka muri ibi bintu byanyu muhora mumbe cyangwa mwaje mu matsinda ngo. Mama, tubabarire. Umva, njye n'abasanga mu rugo, ngiye mu mujyi, turabivugana ngarutse. Zamuka, agenda se n'urugendo. Nta soni. Urabona rero gushyira mu mpera badukubise. Hariya abakabije ntabwo bayambaye. Teta, wahemutse. Sinahemutse. Wahemutse. Reba nk'ukuntu wabwiye mama ngo Green Sky, ubu se urambwira ngo None se nari urabigenza kuvuga gute? ibiki? Uri gushaka ikindi kintu ubeshya. Oya. Reba, urabizi ko tutagiyeyo, urumva turi buvuge ngo iki? Oya, mama araza kubyemera. Cyakora reka mubwire, reka ndebe ko ndibuhamagare perezida wese. Ndamubwira ngo iki? Ndamubwira ngo iki? Perezida se urabumuhamagarira? Reka muhamagare, muze kumubwira agire ukuntu atugenza kuri mama. Urabona mama twamukira aratwicara. Oya rwose. Reka muhamagare perezida. Perezida niwe uzi ukuntu yagira ukuntu abigenza. Uri kubona twamukizwa n'iki? Mama, murabona twamukizwa n'iki? Ariko uzi ko ari byo. Ceceka wumve ko ari bufataho. Imana yose, Imana ifashe. Perezida, mwiriwe. Ndagira ngo umfashe rwose, duhuye n'ikibazo, ndakwinginze. Twaje tugeze mu nzira tuhura n'ikibazo nyine, biba ngombwa ko tutari buhagere. Mama adusanganye n'abahungu nyine. Ndakwinginze, ndakwinginze pe, naza kuguhamagara uze kugira ukuntu bigenza udusobanurire. Ndabizi, ndabizi, ariko sawa nyine, urakoze. Oya, ntabwo nari mbizi, gusa nyine urakoze. Mana yanjye, noneho mama aratwica. Byose ari wowe wabiteye, kandi iyo utaza kuvuga kuri ibyo, nawe arambwiye ngo ni ibintu bitashoboka nyine. Basi ongera umuhamagare twongere tumuvugishe. Urabizi ko ntajya ninginga, urabizi ko ntajya ninginga.